muraho mwese abadukurikiye hano kuri Nowmax TV. Nowmax TV rero nkuko mubimenyereye ni ishuri ribigisha byinshi ukamenya byinshi haba mu buzima busanzwe, muri business, muri masomo, ubushakashatsi, amateka n'ibindi. Uyu munsi rero niyo mpamvu nje kubereka uburyo noneho ushobora guhanga email yawe ku buryo bworoshye kandi bitagutindiye. Ntabwo rero nirirwa ntinda, ahubwo reka dutangire nkubwira ibintu usaba kugira ngo creating email yawe nshya cyangwa se uhange email yawe nshya ya Gmail cyangwa se iya Google. Uyu munsi ndakubwira iya Gmail, ubutaha nzakubwira iya Yahoo, uburyo ushobora kugira gute kuyikoresha. Ibyo usabwa rero ni ibiki bwa mbere na mbere kugira ngo ubashe guhanga email yawe. Usabwa nimero ya telefone number, ugakurikizaho telefone yari yose ishobora kujya kuri internet, ukurikizaho mudasobwa, ugakurikizaho uboni data, ushobora kuba ufite data izari zose bando yawe, ushobora gukoresha wifi, hanyuma ushobora no kwifashisha indi browser wenda urugero nka Google n'izindi cyangwa se Opera Mini, Firefox, Brave. Izose ni browser cyangwa se ama software ashobora kugufasha kujya kuri internet. Iyo yose hagufasha wajya gute wabikora bigakunda. Software ngiye kwifashisha hano ni Google, ariko uko bikoresha ahangaha niko bikoresha kuri Opera Mini, niko bikoresha kuri Firefox, niko bikoresha kuri Brave, byose ni cyo kimwe. Ndaza nje kuri Google yanjye maze kubona ko nujuje ibisabwa. Nimara kujya kuri Google yanjye ndaza njye mwishakiro. Ubwo no kuri Firefox urajya mwishakiro n'ahandi, hanyuma nandikemo create Gmail account. Nandikemo create Gmail account. Ubwo barampa result. Ubwo create Gmail account bivuze ngo ngiye guhanga Gmail account yanjye nshya, barampa result. Hari result nyinshi ahangaha, hari bijyanye no kwinjira muri Gmail account yawe ku busanzwe ifite, hari n'uhanga Gmail nshyashya. Ahangaha rero ndahita nza kuri create Google account, ubwo ni new account. Ahangaha ninjire, nimara kwinjira kuri create Google account naho barampa result z'ibyo nkeneye kugira gute, z'ibyo nshaka ko ni email yanjye nshaka kugira gute guhanga. Iyo create cyangwa se iyo ukiritse hariya, icyo baguha ni iki, bahita baguhereza ahantu handitse ngo create your Google account, hanyuma ukahakanda ukuzuza iki, imyirondoro yawe. Iyo uje ukuza imyirondoro yawe rero baguha kuzuza izina ryawe rya mbere. Wenda hano reka nshyiremo Dani nk'izina ryanjye rya mbere, nshyiremo n'irya kabiri wenda Habumugisha. Aya ni amazina yanjye nujujemo ahangaha. Ibi iyo bibaye icyo ukora n'iki, uhita ugahitamo izina uzajya ukoresha kuri ya Google account yawe. Urugero ngiye guhitamo Habumugisha Dani. Ikindi wamenya nuko Gmail ikunda kuba iri mu magambo ageze gute magufi. Ndahita nza nandikemo inde, handikemo Habumugisha wenda Dani, Habumugisha Dani. Ubu niyo email yanjye ngiye kuzarangira gute nkoresha. Hanyuma nze nuzuzemo password birumvikana mu mubare w'ibanga nzajya nkoresha. Then confirming password cyangwa se nemeze password kugira ngo ndebe ko iyo nashyizemo mbere ariyo. Uburyo ubutaha nazashobora kuyibagirwa, hanyuma nkande next. Ahangaha nimara gukanda next, ubwo niba imyirondoro nashyizemo ariyo baranyemerera kugenda, niba username nashyizemo ariyo baranyemerera kugenda. Urabona ko banyeretse yuko username nashyizemo igize gute atariyo. Ubwo niba Habumugisha Dani bivuze ko ntabwo ishoboka, bivuze ko the username is taken, try another. Izina ryarafashwe, shyiramo irindi. Icyo ngiye gukora, ngiye gushyiramo noneho ngiye kureba aya mazina ari munsi, bahita baguha amazina ari munsi, ugahitamo iryo wagira gute washyiramo iyo bishaka. Ariko iyo utabishaka hano ushobora kuza wenda nkongeraho 01 cyangwa se n'irindi. Ariko twihuse reka nze mitemo izina hano hasi nkeneye cyangwa se mbona nakoresha, ahita mitamo Dani Habumugisha 22, ubundi nkomeze. Ibi rero iyo bisoje cyangwa se iyo soje iyi step, baguha aho kuzuza telefone namba yawe. Nkuko twabonye ugomba kuba ufite telefone namba. Hano ndahita nza ndebe ibihugu, nimba telefone namba yanjye afite ari Nyarwanda cyangwa se Indundi yari yose, hitemo igihugu, ariko ko ari Nyarwanda nandikemo hano. Ubundi nze hano
nandikemo ya telefone namba yanjye kuko ari Nyarwanda ntabwo bitinda ndahita nshyiramo iki telefone namba yanjye. Ubwo ndashyiramo wenda ahangaha nze nyuzuzemo, nimara kuzamo telefone namba yanjye barampa iki code. Iyi ni ukugira ngo mbashe kuverifya account niba ari iyanjye. Telefone namba yanjye ahangaha nyujujemo ko ari Nyarwanda, bampaye code. Ubwo rero igiye gukurikiraho ni iki, ngiye kuzuzamo code kugira ngo nemeze ko email ari iyanjye bwite, itazagira ikibazo cyangwa se hakagira undi muntu uyikoresha. Code bamaye ahangaha ni 714822. Ubu iyi niyo code yanjye nyujujemo. Nimba nayujuje neza birakunda, nimba nayujuje nabi ntabwo bikunda. Hanyuma nkande verify, ubwo bivuze ngo verifie iki account yanjye ko ari yo cyangwa se atari yo. Ahangaha iyo wanditsemo verify, iyo birangije bemeye ko ari yawe, uhituza ukagira gute, ugashyiramo recovery email address. Ahangaha wenda ushaka kuza ukandikamo ya email yawe, ariko utabishaka ukaza kuzamo igihe wavukiye, ukwezi wenda ahangaha ugashyiramo ukwezi, ugashyiramo umunsi, ugashyiramo umwaka, hanyuma ukaza ugashyiramo gender, ese uri umugabo uri umugore bimeze bite. Hano wamara kubyuzuzamo ugakomeza, then ugakanda next. Yukanze next, hanyuma bahita bakuyobora bakakubwira iki ikindi noneho urakora gikurikiyeho. Irango ukimara gukanda next, ubwo urategereza bakakuyobora bakakubwira iki icyo wakora kindi gikurikiyeho. Ariko urabona nkahangaha email yanjye ni Dani Habumugisha, niyo ngomba kugira gute gukoresha. Dani Habumugisha @gmail.com niyo ngomba gukoresha. Hanyuma ahangaha rero ukanze next, bahita bakwereka ibintu byinshi uhitamo, ukemeza se iyi mail ni wemeje ko ari yawe cyangwa se ntabwo ari yawe. Hanyuma ngewe ndemeza ibyo nshaka. Ahangaha bambwiye ko ese ndemera ko nzajya nakira ama video calls na message n'ibindi, ese ubwo services zose ndazemera n'amatangazo. Hanyuma waba utabishaka ukagira gute, ukabyanga, waba bishaka kugira gute ugakomeza yes I am, ukabyemeza. Hanyuma bakaguha result n'ubundi zibikurikiyeho. Iyo ugeze hano email yawe uba uri kugenda ugira gute uyisoza cyangwa se uyihanga uyisoza. Ngira ngo urabona tugeze ahangaha ari amabwiriza menshi ugomba gusoma kugira ngo wumvikane nayo. Ariko iyo wayasomye hasi imba nemerwa nayo, ndahita nza nkande kuri I agree with. Bivuze ko nemerwa nari amabwiriza n'uburyo bijyanye n'uburyo nzajya nkoresha data, nzakoresha email yanjye mu buryo bwiza n'ibindi. Hanyuma nkande ngo I agree. Nimba nkanze ngo I agree, bivuze ko nemeye ko ngiye gutangira gukoresha email yanjye bitewe n'iki nazire ngendera kuri ziriya kondisiyo bampaye. Ahangaha ni nkara kuri I agree, rero biravuga ko ngiye gutangira gukoresha email yanjye, kandi nkayikoresha ngendeye kuri ziriya kondisiyo maze kugira gute, maze kwemera. Ahangaha rero ngira ngo nuko nguko bikorwa. Icyo nagusaba ni iki, komeza ukurikire No Max TV kugira ngo ubashe gukomeza gukurikira byinshi. Ahangaha tuzakugezaho byinshi wifuza kandi ku buryo bworoshye. Murakoze cyane, mukomeze